Chérie, wajya nkakubwira. Njyewe se? Oya, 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 oya. Akumano cyanyegereye hakumbega aha. Chérie, kazi gato kamenye hanze, ndaje tuvugane, nta kibazo. Ntabwo nshaza nkakibwira manu ewe. Chérie, kwanza konja wareka tukajya mu ibyo. Chérie, dore njyewe ujemo kubera iki wakora ibi? Aho wagiye wumva ko mba nkukeneye? Hmm? None se kubera iki ibi ngibi ubikoze? Sha, wajya ureka hakumana. Chérie, none ntabwo wabonaga ko mu nzu hari hashyushye? Nagiraga nza ahantu hakonje maze mfata amafu numva ukomeze. Umuntu enjoyinga ubuzima ahantu heza nk'aha hatuje, anitekerezeho, nduhuke no mu bwonko. Ariko wowe sinzi, wari kuguma mu nzu byari iminota mike nkagaruka nkakureba, sibyo? Chérie, wibwira ko iwacu nta nzu nasizeyo? Waje utanyweye mu nzu? Kuki nasize iwacu nkaza kugusanga? Nuko nari nyobewe ko no mu rugo hari inzu. Ubu se tuvuge ko ufite inzu nziza iruta iyo mu rugo? Kuki navuyeyo nkagusanga? Hari icyo nari nkeneye. Wampaye icyo cyanzanye ukareka gukomeza kunkwepakwepa. Basi nimba utanankeneye umbwize ukuri, umbwize ukuri nisubirire mu rugo. Kubera iki wankoreye? Kubera iki? Kubera iki wankoreye ibi koko? Kubera iki? Chérie, wirira, wirira. Ihangane, reka tujye mu nzu tujye kuganira kuri ibi, birakemuka, humura. Kandi sinkwanga, nta nubwo mba nkwepakwepa, ahubwo bisaba igihe cya nyacyo kugira ibintu binyure buri umwe. Ariko nimba ariko ubishaka tujye mu nzu tubiganireho, nta kibazo. Chérie, noneho wambwira uriyumva ute ubu ngubu? Mana we, ntacyo wumva ko chérie wagiye ureka. Chérie, noneho ndabikunze. Chérie, urabizi wakuririmbira ngwino nsange, nsange gakoni kabaga, ngwino nsange. Hakumana chérie, urabizi ndumva natazi. Ngo iki chérie? Chérie, wareka tukajya kuryama, sibyo? Aka kanya chérie haracyari kare, uretse ho gato, sibyo? Tugume twiganirira, hari icyo bigutwaye? Tugende chérie, wareka. Chérie, agakisi kamwe bazi duhite tugenda, sibyo? Mana yo, mbega.